Kongeye kubaha ikaze kuri channel yacu ya Keza TV Show. Wafunguye iki kiganiro turagushimiye. Imana iguhe umugisha. Njyewe ubasuhuza nitwa Shosiane Iradukunda nk'uko dusanzwe tumenyeranye mu kiganiro cy'uburyo bwo guteka, ubukorikori, kwihangira umurimo, utuntu nk'utwo tugiye dutandukanye tw'ubwenge mudusanga kuri iyi channel. Rero uyu munsi n'abatindiye nabategura ikiganiro cy'uburyo ushobora guteguramo ifi ya tilapia. Murayibona ariko noneho isa ikawushije ukayitegura neza ukayicisha mu birungo ikaba ifite isosi imeze neza. Rero mukurikire murebe uburyo ki dutegura iki kiganiro. Ni kigufi cyane, ntabwo ari kirekire, ntabwo kiri buze kubarambira, buze kubana natwe. Wowe mushyashya kuri channel, kanda subscribe, ukande like niba ubona video ari nziza, usharinga ibiganiro byacu nabyo ni ingirakamaro kuri twebwe. Reka dutangire mbereke buryo ki tuyitegura. Tugiye kubanza dushyira amavuta mu isafuriya yacu nk'uko bisanzwe, tugende dukurikiranye ibintu nk'uko tugenda tubibereka. Ariko ndaza kwifashisha inyanya, muri kuzibona ebyiri. Noneho nze kwifashisha na poivro imwe, nze kwifashisha ibitunguru bya poivro bira by'amababi, nifashishe n'igitunguru cya onyo, nze kwifashisha na sauce tomate kugira ngo agasosi kacu kabe kameze neza, twifashishe n'umunyu, twifashishe n'amavuta yacu y'igihwagari n'amazi makeya. Muze kubana natwe, ntabwo video iri butinde. Reka dushyiremo amavuta makeya mu isafura yacu, niturangiza dushyiremo ibirungo. Tugiye gushyiramo ibirungo byacu, igitunguru cya onyo, igitunguru cya puwaro, noneho dushyiremo na puwavuro. Ntabwo turategereza ko amavuta yacu ashya, ibirungo byacu bitari byajyamo byose. Byose tugiye kubikurikiranya tubishyiramo. Noneho mu gihe ibirungo byacu biri gushya, tugarutse kuri hafi yacu, tugiye kuyikatamo ibipande bibiri kugira ngo bise kutworohera kuyiteka, ikinjiramo umunyu ikaba iryoshye imeze neza. Turayikatamo ibipande bibiri. Ntabwo dutegereza ko ibirungo byacu bishya cyane, ahubwo tugiye gushyiramo inyanya. Muri bya birungo byacu tugiye gushyiramo akayiko k'umunyu gatoya, karaba gahagije. Niturangiza duhite dushyiramo sosi tomati yacu kugira ngo turinde ko ibi birungo byacu byashya cyane na sosi tomati ibone gushya, byose birahira rimwe. Dushyizemo sosi tomati yacu, turashyiramo sosi tomati yose imwe, iraba ihagije. Noneho tugiye gushyiramo n'udutungurusumu kugira ngo isosi yacu ize kuba imeze neza cyane, iri guhumura kandi noneho inaryoshye, ifite icyanga ukuntu. Noneho ntabwo turategereza ko zishya, tugiye guhita dushyiramo amazi y'ibikombe bibiri. Dusutsemo amazi igikombe kimwe, tugiye gusukamo ikindi cya kabiri. Noneho tugiye kurambikamo za fi zacu muri ya sosi kugira ngo isosi ize kubirirwa nazo zamaze kugerwaho, zamaze kujyamo umunyu, zimeze neza, zinjiwemo n'isosi yacu, ifi imeze neza no mo imbere. Urabona ifi yacu yamaze kubirirwa. Igikurikiyeho tugiye kwarura isosi yacu. Muze kubana natwe. Mwakoze kubana natwe rero bakunzi bacu ba Keza TV Show. Murabona ko ifunguro ryacu turarisoje, risa neza, riraryoshye. Mana yanjye, ifi yacu yacengewemo n'umunyu, muri kubibona. Mana, umva bimeze neza, biraryoshye cyane, ndabigutuye, biri guhumura kubera twa dutungurusumu n'ibirungo byacu. Rero uwo dukurikirana, umva tuba twifuriza kugira ngo urye neza kandi tugire n'ubuzima bwiza. Murabona ko twashyizeho n'akadimu kugira ngo uze kugakamurira muri aka gasosi, birushaho kugenda neza cyane cyane. Murabizi akamaro k'indimu. Rero Imana ikomeze ibarinde. Njye na Josiane Iradukunda, mukomeze gukurikirana ibiganiro byacu, naho utaha muri video itaha. Imana ibarinde.